ishobora kuza kugaruka ku mbabazi Rusesabagina yahawe. Bishoboka ko iki kiganiro gishobora no gusohoka nyuma y'uko yenda n'ibindi byemezo by'inama ya minisitiri bisohotse cyangwa aho itangazo riri official, ariko byasohotse na bantu Twitter y'igihe niyo isa niya burushaho gusanga no muri negotiation aho indege bazajya basubiza. Ya private jet izishyurwa ayo urubanza bazajya nayo basubiza zishyurwa. kutwishyura indege si ubwo birarangira gute muraduhejeje ku ibyaha byabaye. Ushobora gusanga indishyi kuri bari Izanishyize abantu akababaro bagize twavugaga. hari icyo zavuzweho mu masezerano yihari hagati ya leta zombi. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje? Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo n'ayamamaye ku isi hose ya Sagi Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya stasiyo ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri ibyo turanabatwaza. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu, cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38. Umva nta cyiza nabonye aho gusangira n'abagusanga agasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka. Mu misango rero abasangwa n'abashyitsi basanganize jini ya Moab, vodka ya Moab, Moab Mirano ina jitera imbaraga ikaba nziza cyane kuko ivanze na vodka. Ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato. Ntibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite. Ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi, nyarubuga mu kwenga gasembuye, tukabigezwaho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyuze za Moab. Byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda. Telefone ni 0787 31 74 22. Abakunzi b'umuryango TV turabasuhuje, tubahaye ikaze mu kiganiro. Turi kumwe na Joseph Hakuzumuremyi. Ndagusuhuje. Urakomeye cyane. Imeze neza, nta kibazo. Amakuru amenyekanye mu kanya ni uko Perezida Paul Kagame yaba yababariye Rusesabagina akaba agiye gufungurwa. Ariko abantu ikintu bakomeje kwibaza, kuki bimenyekanye mbere? Ngirango ikinyamakuru cyabishyizeho nacyo ni ugukeka. Hari ikinyamakuru cyo hanze Semaphore cyari cyasohoye inkuru ngira ngo ni nabyo turi bugende tugarukaho, kivuga ko inama ya minisitiri y'uyu munsi ishobora kuza kugaruka ku mbabazi Rusesabagina yahawe. Bishoboka ko iki kiganiro gishobora no gusohoka nyuma y'uko yenda n'ibindi byemezo by'inama ya minisitiri bisohotse cyangwa aho itangazo riri official, ariko byasohotse na bantu Twitter y'igihe niyo isa niya confirminze ibyo by'icyo kinyamakuru ko we n'abandi 21 ngira ngo bashobora kuza kwabarirwa ejo bakazarekurwa. Ariko wibuke neza ko muri gahunda za leta igihe kiratangaza kigahanisha kikanihaniza ntabwo hazaburamiza inkuru ko byagenda kose bafitanye ikibazo na leta. Rero uriya iyo hari ugutegura abantu mu mutwe ikiri bubi burana perezida kubitangariza muri Katari akavuga ati hari ibiganiro biriho
kandi bigeza ahantu heza bakuno gutegura abantu kabiteguye ko ari kizaba ariko kitagomba gutungura ufata rena ama y'abaministri gasohoka ifite ibindi bya ibyemezo biyirimo ifite ibindi bikeneye ko abaturage bagira attention n'izindi nzego zinyuranye ariko abantu bakaza guhayira itinga kantu kamwe gusagasa nagaturitse ufata inama y'abaministri ushobora kwa amasaha ngaha 3-5 ibintu byose yizeho bikaza kuza ari ikintu kimwe icyo ni kimwe wewe nawoze mvuga nti mu rwego rwo kugabanya sugo navuga ngo ikivurime ibintu cyangwa se uburyo ibintu biri buvugwe cyane n'uburemere byahabwa ushaka gusanga rusesa bagina sohokanye n'abampora iki hakaba depodemeze uburyo yakuni babyasohotse mbere urabanze ko mu buryo bwa communication amasaha 6 yose cyangwa ngahe na ma ministri yateranye aza kuza arimo akagingo kamwe gusa ko kurekura umuntu no kuvuga ntago biri diro bamurekuye n'undi nawe yarekurwa gutegura abantu mu mutwe rero umukuru w'igihugu yagiye avuga ko hari bidakora mu Rwanda icyo gihe yaranabajijwe kuri iki kibazo cya Rusesabagina ariko nanone n'ubutegetsi bwa Amerika bwari bwamanutse bavuga bati turatekereza ku muturage ufite ubwenegihugu bwacu perezida avuga ko nta gitutu na kimwe ntagihugu ufite uburenganzira bwo gutura muri Amerika aravuga ati baramubaza bati ese ntabwo waburi gushyirwaho igitutu aravuga ati hari bidakora hano iwacu mu Rwanda ariko kuba Rusesabagina none arekuwe ku mbabazi twabyita nko kwisubiraho cyangwa kugaburiya hari ibintu bibiri bigoye kumvira kimwe iyo biziye rimwe umuntu umwe nta bantu babiri bashobora kuyobora igihugu icyarimo yanze bikunze ngo niba Perezida Kagame ayoboye u Rwanda habi hari undi muntu nawe uruyoboye umuyoboreye mu byashoboka mu Burundi niho bari bagiye gukora igisa n'iryo kosa bazanye duplication y'ubutegetsi bazanye ngo umutware w'ikirenga Perezida ngo n'indongozi y'ikirenga niba nibuka neza muri terime babivugagamo njye nsaba badukurikira kunyunganira ariko urumva iba ari duplication perezida afite baraks ya bamurinde barinda perezida undi nawe afite baraks nawe yabamurinda nibyo yemerewe nibigize gute ubwo haba hari duplication keretse nko mu bihugu usanga nko muri hari bihugu byabara bibaho nko muri Iran habaho ayatora usanga ni umuyobozi w'ikirenga w'igihugu akabaho na perezida w'igihugu mu Budage buryo habaho minisitiri w'intebe akabaho na perezida ni mu Bwongereza habaho umwami na minisitiri w'intebe ariko bahita muba ugaragara ushobora kubaza na perezida w'Ubudage abantu bakamuyobera kuko ku minisitiri w'intebe niwe ubukora hafi y'akazi kose ariko mu buryo bw'ibyemezo nta akagisubiremo bushyashya nta muntu umwe ntabwo igihugu gishobora kuyoborwa n'abantu babiri sibyo ariko nanone mu buryo buri paradox nta muntu umwe ushobora kuyobora igihugu nta gihugu kiyoborwa n'abantu babiri ariko nanone umwe ntiyakiyobora nta muntu ushobora kuyobora igihugu ubwuzuzanye mu buryo ikora bwo kubona icyo gihe abandi baba bayoborana igihugu reka nzite ngo n'imbaraga z'umwuka zabizi murimo nkawe nawe zikamugayidinga akagenda areba icyerekezo cya ibintu bigana zaba abajyanama be zaba bagenzi be baba abandi bamukikije mu buremere bafite bwabo bw'imbaraga za politiki zaba bw'imbaraga bw'igihanga cyangwa se ubwa morale imbaraga bamufiteho morale nubwo uzasanga nk'umukuru w'umuryango ushobora gusanga atari ufite amafaranga menshi ari wa musaza ushobora kubwira abantu bose bakumva bamuyikurikira rwose kitegura ugasanga ufite amafaranga wapi nta navuga ngo bumve uri rero muri leta byose birya bibaho cyane perezida ashobora kuba position yatanamurekura ariko muri ba bandi bayoboranye akabwira ati no ntacyo biri kudufasha kumuzirika
umuntu afite imyaka ngira ngo yafunzwe afite na uzendeye imyaka ye bamukata afite 67 kumara imyaka 25 ariko bamufite 92 ko ibintu birakomeza kuduteza ibibazo byose ariko none bakicara bakabotara ibigomba kuzuzwa rero kuba igihe kimwe ashobora kuvuga ati hari ibidakora ino ashobora kuvuga nkawe ashobora kuvuga nka nabandi bakorana ugasanga niko batekereza niko babishaka niko babigennye ariko nyuma uko politiki igenda ihinduka twagiye tubiganiraho mu bindi biganiro mu kiganiro cyahise ngira ngo uko politiki ihinduka uko jeho politiki igenda yinyeganyiza ibintu bisunika intambara za Ukraine Congo crise ku isi wareba guhangana n'umuntu udafite icyo ari bugufasha ubwo ari uri kumutaha amafaranga bakavuga utireka noroshye ibi amafaranga yo kurwanya malaria yaboneke amafaranga yo kurwanya igituntu aboneke ayo kubaka ibitaro aboneke ibiciro bigabanuke kwa ko amafaranga yaje NGO zigaruke zimwe nubwo zimwe na zimwe ziba utavuga ngo ugiye guhoberana nazo warambuye amaboko yose hari izigira ibikorwa bigoye cyangwa se nawe ubwe hakaba bamubwira bati dushaka izindi kondisiyo byose bibaho ko usomye nk'icyo cy'amakuru semaphore bavuga ko Emiri wa Qatar yabigizemo uruhare runini cyane. Yeah, nange no kukigaruka nkubaza nti ibihugu bigirana cooperation cyangwa se imikoranire ya hafi igihugu kimwe gishobora kubwira ikindi icy'umwuka bwira amatorero ku buryo okay, biroroshye ko abanyamerika bashobora gushyira igitsure ku Rwanda. Ariko ku Rwanda ugasanga rufitanye umubano na Qatar, Qatar karuproteja. Kandi Amerika ugasanga hari inyungu ifite kuri Qatar. Nashu bonitatakaza. Itatakaza. Sibyo. Nano Qatar ikabahamagara mureke mbahuze mwembe. Nakushaka guhuza abantu udafite imbaraga kuri cyangwa kururi. Ubona nimba bintambara zahari zo mu byaga bigari zananiranye. Rurenzo ninde yakwica zaza akavugira ati mureka bigende bitya mu mutiyo bugukeye. Aba turabitubwira we nkande ko ari abandi. Ibi murangora. Sibyo. Kicaza iyi si bamaze imyaka 30 barwana sibyo na makipe aziranye barabanye kuva muri za 70 Uganda no Rwanda kuburyo ushobora gusanga mu buhuza bwe ashobora kugera ku mupaka bagatera itenta akicaramo ariko akarinda ataha nta kibaye kuko hari ibiri kuvugwa abona ariko ibyo atabona nibyo byinshi kandi ntambara gafite zo kuvuga ngo enough is enough Qatar rero Amerika ishobora kwifite inyungu kuri Qatar. Qatar kazigira ku Rwanda. Urwanda rugatakira Qatar. Qatar kajya mu hagati. Tuvuga iti kuki muca ku ruhande ariko mwumva ibyari barasa. Hejuru inyungu rero hakazamo noneho n'umubano ushobora kuba hagati y'abayobozi b'ibihugu byombi. Kuba President Kagame abanye na Emir bin Hamad Al-Thani twigeze kubona president mutwaye mu modoka ye bwite yego bagiye ku kibuga bano kuvuga urukumbuzi ndirwashize rero tunabena wabire ariko hakabaho urumbane na diplomasi y'igihugu n'ibyugo gishingiye ku bukerarugendo sibyo nta pariki zihagije dufite nacyo gihagije ubwazaho serivisi hakazaho no kuvuga ngo byibuze uzumva wishimye kuko wakiriwe neza rero ibyo byose bikubiyemo ubucuti bwabo ushobora kugira icyo bumara muri dosiye none u Rwanda bakavuga ni ibihe minimum mu Rwanda rwakenera ngo rube rwamurekura bikanyura nuko Blinken yaza mu Rwanda avuga gusa ngo ni mu murekure yego uri bukaza mu Rwanda ya Rwanda nabahanga mu gutegura ibisaso aza mu Rwanda hayi safungwa kana ngo kari muri arena kagiye kureba kambaye mu sticker ngo mabere ni kariso biragaragara mu birori kagiye mu birori kiyambaye uwa mwana yari yambaye twenda tw'umukara tubonerana ifoto zitari n'izi cyo gihe
ariko baragafunga gukanye kwese aho kujya ngo tuvuge ngo free rusesa bagina twaravugaga ngo free karaka karaka ari kuri dusanzwe tubona urubyiruko rwo yitabira ibiro biravuga biravuga undi ku kimufasha inkuru z'urugendo rwa Blinken ntago zigeze zivugwa sibyo bashora kureba rero kaede sharije ya Blinken ibyarimo ngo Rwanda rumurekure igasanga byose ni igitsure gusa katareri kavuga ngo no hari ibyo ugomba kwemera n'ibyo ugomba muri negotiation u Rwanda ruri kwimpoza negotiation hari ibyo arwo mugomba kumva nawe kugira babahe ibyo musaba ndababahe ibyo musaba nicyo kiba cyabaye koko yisomye irankuru bavuga ko rusesa bagina yasabye imbabazi yego yanditse ibaruwa yifashisha abanyamategeko bo muri Amerika n'abategeko abanyamategeko be nkuko nayibonye ibivugwa muri iyo nkuru ya Semafore ariko bivugwa ko yemeye ko atazongera na rimwe kujya muri politiki ariwo bwo Qatar ikoresha ambasade yayo ngo bazafatanya rusesa bajyana akajya muri Qatar akavajya mu aha azabonana n'umuryango we akerekeza muri leta z'umwe za Amerika kubayo cyangwa se kuhamara indi minsi yose ariko agacejeka akareka politiki ibi bihugu rero nabyo byamushakaga baharanira uburenganzira bwe ntago byemera gucejeka ese kuba azahita ava muri politiki byo ntago igaragara nko kumucecekesha nigeze nkubwira ngo guceceka nabyo n'indi politique sibyo ariko ibyo byose nukubara ahari inyungu rusesa bagina mu mbabazi yasabye niba ruwa bivuga ko yanditse ibikubiyemo cya kinyamakuru kivuga ko cyabonyeho kopie nda na leta bavuga ko iri buyitangaze iri buyisohore bavuga ko yabajwe n'uruhare rwe urugwarirwo rwose muri politique muri MRCD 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 yes MRCD nibikorwa by'ubugizi aho nibikorwa by'ubugizi bwa nabi bw'igice cyaryo cya politique urumva ari mu gice cya gisirikare ari mu gice cya politique n'ishami rya gisirikare bararifite nabajwe n'ibyakozwe n'ishami uruhare rwanje muri politique ku byakozwe n'ishami rya gisirikare ryakoze ariko nanone nkabasaba imbabazi z'uburangare nagize kuba bo twari dufatanyije bashobora kuba batari mu bikorwa bya mu buryo bwa politique ya no violence nubwo ngo bari bafite ibitekerezo bamwe bafite ibitekerezo byabo bari kugendera ubwo kanandika ati ndamutse ndekuwe nzabaho nicecekeye muri Amerika bivuze iki nubwo abanyamategeko bamufasha kuyandika ariko iri bari nk'indahiro kandi ibihugu byombi bizubahiriza bizubahiriza yego mu kubyubahiriza rero bisaba ko iyo ndahiro wayigiranye n'umuntu wemewe ngira ngo General Kabare niwe ujya avuga uburyo abantu bo muri FDLR bagiye baza kugira ngo abwire nimuze tuzabintegra tuzabaha imyanya nuko babonaga ari muri position yo kuba koko ibyo avuga byabo kandi bikaba zo mbaraga zifite zo kuba yagumanya nkuko abikubwira sibyo izo zaba he evo de kwaruko kuba inyumba ya mu negosia nuko yabonaga ibintu anyumba mubwira koko ari ugushoboka he buriya nkarusesa abagenda kugira ngo yemere kuza ari niyo mbara umuhamagaye w'umupasiteri umuntu aravuga ati nzaguhuza n'abayobozi b'i Burundi undi amubwiye konsa n'indege atereka mvugane nabo niba atagukodeshereza iyihariye kuko ubona ati kirayibonye afata wa muntu ubwo wajya kunegosi indege yawe yihariye uzi amafaranga indege zihariye uko zikodeshwa kandi tikireba bayikoze ushobora gusanga mu buzima bwa rusesa abagenda ari ubwambere agiye mu ndege yihariye private jet yendika bizamuvana nikamugeza muri Qatar ejo bundi cyangwa ejo bizabaye yendu mwaka ariko nayo niyo mbara mupakira niyo mbara oya ni pasteri pasteri niyo mwungere niyo mwungera mupakira ashobora kuba ari ubwa mbere arayigendera private jet mu rugendo rw'akazi k'ibikorwa bye byo gushaka ubutegetsi i Kigali amushyize mu mwuka rero biba bisaba ko
iyi nyandiko niba yikora arayikorana n'abantu bashobora guhama kwiyo mvugo kuryo na leta y'u Rwanda ivuge ngo abari buyandose abayishingira naba ngaba ikitari ibyo tuzaba tubaye try inyandiko yakoze irajya gusa niya ba past service mu ngo nubwo itasohotse ko mu gihe yarari ku 2007 yarari katuye imyaka 17 urabyibuka yego yarahariyo yararangije 5 5 asigaje iyindi 12 yarari katuye imyaka 15 arangije 5 asigaje iyindi imyaka 10 17 niba nibuka neza ariko yarasigaje gukora imyaka 10 yakayenda bwo nabwo turaza gusubiramo neza imibare ariko ikiriho mu iyo myaka 10 kugeza 2017 inyandiko ye nubwo itasohotse ariko ishobora kuba yararimo ko agomba kujya akacicika yindi hanarangira agahitamo no kureba imyaka mfite siyo gukomeza guhangana ni iki ntabonye ko niba yarabaye perezida nta kindi yaba cyo kandi iyo umaze imyaka 10 ucecetse n'igihe usubiza amaso inyuma ugasanga no gucecekura bishoboye buke ugasanga nabyo birimo umuti ugasanga nabyo birimo umuti urumva rero nawe niba ashobora gusinya kuri aka vati ngiye kujyayo afite imyaka myinshi ashobora kuba ari guhama muri gereza ngo nkomeze akazi ndindire ku butegetsi bwa zahinduka ubukurikiye bunde kure cyangwa se bugire ndindire ko buzacika intege paka nsotse ngakomeza ibikorwa byanjye bya politiki bakabona wa mugani hari ibidakora hano bakavata bona dusinyire ko nubwo agiye hari ibyo atazasubiramo iyi ndahiri bikomeye cyane kuko arabutayisinyisha mu magereza bivuga ngo umuntu wayimusinyishe nawe no kuyisinya ntabwo ari we wenyine ireba gusa n'abari bahari nabo niba yemera ibyaba akavati mbabajwe n'ibyabaye ni nacyo ngira ngo cyabaye kuko bashaka kumurekura nka humanitarian abanyamerika ariko ngira ngo mwubu buhuza na Qatar bumvise na konsani y'u Rwanda y'imitwe y'iterabwoba ko hari amakosa yakoze abantu bishwe usama kosa hari ibyaha byabaye birangire gutyo gusa burusha gusanga no muri negotiation aho indege bazaye basubiza ya private jet izishyurwe ayo rubanza bazaye basubiza kutwishyura indege subwo biraragira gute muraduhejeje kw'ibyaha byabanye ushobora gusanga indishyi kuri bari abantu bagize hari icyo zavuzweho mu masezerano yihari hagati ya leta zombi abantu batwikiwe bisi ba Omega birangire gutyo murashaka umuntu wanyu ariko se birangire gutyo hari abantu ku giti cyabo batwikiwe amamo imodoka zabo hari abakomeretse hari abicuwe abantu hari amaduka yasahuwe birangire gutyo gusa ibyo nabyo ushobora gusanga mu buryo bw'ibanga hari uburyo ayo mafaranga ashobora kugaruka byose bishoboka muri negotiation ariko kumurekura nicyo kikwereka ko isi ifite imbaraga kandi intambara zose zicometse ahantu hamwe ushobora guteza intambara batagushaka ngo uyiteze barara bakujyanye ariko isi kandi iyo wateza ngo bakubwiye ngo rekeraho nturekeraho uharara nuko abantu uzabishwe muri za Angora basavimbi nari ngiye kukubaza nti isi yagira imbaraga yareka ariko mbona nkaho hari intambwe imaze guterwa kubera ko umuntu yumvaga ngo Amerika yinjiye mu kibazo runaka ubwabyo automatically umuntu ahitaga yumva ko abantu bose bashobora gushoboka buriya ibihugu biterwa n'uburyo nabwo uburyo birinda inyungu zabo sibyo u Rwanda rufite uburyo rwikingije rufata position ku rwego rw'isi ku buryo kurudigadiza uburyo ugize biragoye nirwo rufite ingabo nyinshi muri UN mu kubungabunga amahoro ngira ngo n'urwa kabiri ku isi iyo barenkinga imibare sibyo Centrafrica hari ingabo zisanzwe bari gukora iby'ingabo z'u Faransa zari zarananiwe kurinda ubutegetsi no guha amahoro abaturage iz'u Rwanda Mozambique barinze ubutaka bw'ibigega by'ubutaka burimo gaze naye u Faransa bwari bwaratangiye gucukura sibyo byari byarananiranye imyaka n'imyaka no kumenya uwo mubana nawe burya na byo yarafashe kwa kumuherekeza muri Qatar nabyo u Rwanda muri diplomasi rugiye rufite abantu benshi bakomeye muri diplomasi baruwize mushiki wayoboye
iriya francophone OIF kandi mpamya ko ikifaransa kiri mu Rwanda nuko cyavuge ntacyo yaba ariko ntabwo ari kinshi cyane imigije cyane n'uburyo twayora francophone ariko diplomasi iri hejuru abantu nuko bikingiza niko tujya tubyita u Rwanda rufite uburyo rw'ikinje muri buri international kubudigadiza kuvuga ngo urahiri ku butegetsi kuvuga ngo urashaka abantu bahiri ku butegetsi burya biba bigoye naba ngaba kuvuga ngo barafatwa mpiri barazana gutyo no kukwereka ubutegetsi wabucometse ahantu hamwe icyo nacyo ni ikintu kiba gikomeye abantu bari kurwanira Kongo barabazanye Sankara baramuzanye Rusesabagina baramuzanye icyo ni ikintu kiba gikomeye rero icyo gihe icyo gihugu nacyo gishobora kuvuga ngo uburyo ugishyiraho igitutu ari byo ushobora guhagarika ariko nacyo icyo cyari kimari isi hari ubushuri gishobora kugabanya volume ushaka kuwitabaza ugahera sibyo ubu Fransa bwashyigikira ko bigenda gutyo ke noneho reka tuvane ingabo zirimo hariya tuze turinde ibyahano turinde ibyahano rimwe nibuka bigeze kwanga ko umugabo w'ingabo hari umusirikare wo mu Rwanda uyobora ingabo za UN muri Sudan nibu byibuka ngo hari ibyakurikiranweho u Rwanda rurava none ka tuzivaneyo niba ari nuko bimeze umuyobozi azane n'ingabo se bitwitaye hari dosiye nyinshi zagiye zigira kubera y'igihugu buri bihugu biba bizi ofite abaperezida ba Afrika bari bakwiye kureba nihe hari weaknesses n'ibihugu byo mu Burayi na Amerika twebwe ibiri kubera n'isi dufitemo iyiherore niba ari ntayo bazahora bagira gutya bagira gutya nk'u Rwanda rutikingiza twari kwa tubona nka kudeta nk'eshanu zimaze kuba ziza zikurikira kandi z'ubu zidafite icyo zikemura zidafite icyo zizana abantu birirwa birukana n'ase mu bihugu bindi bya hano muri Afurika ugasanga kudeta abaturage barahora mu bihugu bira bihugu ntago bibona ubutegetsi bwo muri Afurika nk'ibihugu ubutegetsi umwe yicaraho none undi ari kumucungira afa avuga ati nange hari aya baranabacura baranabacura bakazana abantu bavuga ngo kungana bayanga kurya bakayobye ikinako kugera kuri ugahe turya sharwoze ukavuze ko atinya kamari jose karakarya ibintu akakazenguruka ku maso tukazane agatemera kandi birayo guru usanga zigira za mari jose hirya no hino zikangije ubutegetsi kandi zikaziha imbaraga zikanazikomeza nicyo kiba cyabaye ushobora kugundira rusesa abagina ubutegetsi bwawe bakabumunga gutyo gutyo gake gake ya sibyo na za nkingo zose bagashaka uburyo bagenda bazegezayo aho warufite ingabo bakazisimbuza izindi wakwa prayinga ku bindi bikanga abantu bawe bari mu hirya no hino miryango mpuzamahanga ukabona barabwiye mutahe gato y'igihugu cyanyu ntigishobotse aho muri hose ukabona bigenda byifunga nicyo bita kwaguka muri politike rero urabisoma ukavuga ute se ibintu ndi gukora so gukingiranira ingwe mu nzu yashakaga kwisohokera kandi nze nange nyiri niyo kwikubita yego ariko ufite ibibando rwose birahagije ariko sinzakubita ngeze ryari sinzananirwa ngo mfate ese yo kwitajya mu nama inkuye mijisho najya njya mu nama nta jisho muri politike iyo wagutse muri politike ari bigenda bihindagurika nicyo kiba cyane Rusesabagina ashobora gufungurwa kubera ko ntago biraba official nubwo byose ni bivugwa ariko na ba bantu 20 nabo baburanye ari bamwe bemeye kujya mu butabera baranakurikiranwa ndetse baranakatirwa nabo bari bafunze ariko kubarekura Rusesabagina we hawe protocole nk'iriya ntacyo bishobora guhungabanya bo bageze hanze bakavuga bati tumeze neza nta kibazo hanze iyo hageze hanze ni ishyamba ryagutse uri hijyo no gutsitara kandi wibuke ko mu nyandiko basinye bemeza ko mu gihe basubiramo ibindi byaha nk'ibyo igihano cyabo kizasubiraho nabonye ni nacyo ubutabera bw'u Rwanda bwo bushingiye bwa bati hagize uwakongera gukora ushobora kuvuga yenda ngo ari muri Amerika sibyo ushobora kuvuga ngo ari muri Amerika ngashaka kongera akabikora kuko arindiwe muri Amerika ya jet privé ndasinzongera kuyemera ariko Amerika ntago ari cyo gihugu cyonyine ubamo hari inyungu zawe ziri ahandi ingendo zawe uburyo wideplasa abo bukorana
bashobora kugenda bajya kuri liste mbi kandi bishobora kubagiraho ingaruka mu buryo bwa diplomasi. Iyo usanga hari ibihugu hari aho utakora hari ibyo utakora. Icyo rero ahubwo leta kuki takora urutonde rusange rw'abantu muri gereza bafitemo ibyaha batagifite ubushobozi bwo gusubiramo cyangwa se barahirira kutabisubiramo tukaba tubitse imbabazi zabo mu midugudu ariko abantu ntibakomeze guhera mu magereza sibyo aba ari intambwe nziza bamugana iheriye kuri umudugudu tukaba tubitse imbabazi zabo dufite kopi y'imbabazi sibyo bikajya ku mudugudu mu rwego rw'ibanze handi bakugora bavuga ati hano turagufite akuri tukomeze kugira abantu dukingiraniye muri gereza turi kubagaburira n'abagenda babwirirwa abaraho abari hanze bari kubwirirwa twese dusenye imbaraga dufite ubwenge bw'inshi mu magereza dufite amaboko ari mu magereza si rusesa abagina gusa siwe gusa nibarebe nabande kuko rusesa bagina n'itsinda rye barekuwe kuko bari kurahira ko batasubiramo ibyaha bakoze barebe niba nta bandi bahabwa iyo mahirwe yo kurahira no gusinya nabo basinya harimo badafite ubushobozi bwo kubisubiramo harimo abemera ko banabirahirira bakabisinyira bafite ubushobozi bwo kubisubira ariko barahirira bakavuga ati ntibishoboka imbabazi ku mudugudu tuzibikira no mwisoko twe dufite abantu batatu bababariwe kandi ntibazongera kuburyo niyo yakongera raporo ya instantane ngo waje umutima utarahindutse akaba ari acungiwe hafi kuburyo ku gihugu kigira abantu benshi bafunze uko gikemuza ibibazo gereza niko tugira ibihazi byinshi sibyo bari n'abantu bafungwa agakora icyaha bizi neza ko kama mbaya mbaya nibafata bazafata nzaba mbizi ese umuntu wibye banki abavuga ati ninyarya nzayarya ninyarya ariko harimo abahurira n'impanuka zisatswe hari ujya mari ari ibyago byamugwiririye kurenza undi wateguye akanakora ibyo ashaka bizi neza sibyo rero barebwe barebwe ibyo byose birebweho nabandi bafunze mu buryo bugize ntago tusesa bagina numwe mu bantu bakuze njya mvuga ngo amateka tuma dusaza nabi bari basaziye mu buroko hari nabandi bagiye barimo mu buryo bunyuranye hari ibyaha bibaho hari abari kubazwa ibyaha bya kera hari kugwa mu mitego ya kera sibyo hari n'ibyaha bisanzwe abiba bagira gute bitewe n'impinduka z'ubuzima cyangwa se nuko bateye muri rusange ariko bareba niba nta byaha by'ubugome niba umuntu ashobora kurekurwa barakoze ibyaha bingana kuriya kushyiraho imitwe ikaze karasabanga sibyo akabasizemo abigitoki abibye igitoki akabasizemo ngo bakubise bagakomeretsa abana basinze mu ruhame rwabo akabasizemo basinze mu ruhame agakora ibyaha binyuranye sibyo harebwa mu Rwanda hari byinshi bishoboka nubwo hari byinshi bidashoboka ariko hari byinshi bishoboka ikintu bita imbabazi kirashoboka nk'uko perezida yabivuze minisiteri y'ubutabera rero ni igihe cyiza iyi kesi ya Rusesabagina yo kureba n'abandi bose barimo sibyo niba urekura abantu bafite ibyaha by'ubugome bakemeza ko batazabisubiramo abibye ibitoki abagize gute mwaduhaye imbabazi zabo mu masibo tukazibikira ngira ngo nanakurekure ntabwo twakirengageza ko Rusesabagina nawe ari mu bahanga cyane cyane muri ibyo bya politiki yaranarimo kuba bigenze gutya ashobora kuba yarekurwa yakoreraga hanze ndashaka nshobora umuntu ashobora kwibaza ati ese ubu ngubu politiki yakoreye hanze y'igihugu mu Rwanda urabona ishobora kugira imbaraga itandukanya ambisiyo n'ubuhanga ibintu bibiri bitandukanye kuba ushaka ikintu n'ubuhanga bwo kukigeraho ni ibintu bibiri bitandukanye trajectory ya Rusesabagina yari atangiye mu mafilime ye yari nziza ntacyo atari kuwacyo hari ibintu bita psychological bita illusion perdu ukare ibintu byose wirutseho n'ibikubayeho uryamye muri mabusi Remera y'agatanda gatoya wari muri Amerika ibinyamakuru amaradiyo mpuzamahanga arirwa hamagarirwa agira gute shora kubireba wana depri murangaye nta ba psychologist bakuba yafi sibyo kurwanya leta ni kimwe ariko n'imbaraga zawe zo kwitsinda ni ikindi sibyo no kubiha umwanya hagurutse ryari
bizantwara imyaka ingahe ngo ijwi ryanjye ryumvikane destination zagiraho ariko hagurutse imyaka yo kugendera ihe gushira imbaraga z'urugendo sibyo yenda mu burangare yagize harimo kwinjira indege utazaho igihe utaravuganye n'abazakwakira yego uko ni bumwe kuvuga ngo giye Burundi kuvuga ngo nawe bivuzwaho mugiye guhura ugiye guhura n'abantu Burundi bwegeranye n'u Rwanda mu Burundi harimo abanyarwanda batagira ingano ni rwo rurimo ahubwo n'indi mina zijya gusa ahubwo yagize amahirwe indege za hano yigira Burundi abantu bakarikandagira ko ari Burundi yari imari shyushye ibintu bigicuruzwa kandi buriya ku bantu barwanya leta bakoresheje uburyo bwa violence sibyo ari urupfu rwawe ni inyungu no kubaho kwawe ni inyungu iyo uri umuyoboke wawe abakoresha violence nigeze nkubwira ko position n'abantu babwira leta ibi bikora ngo ibikosore yego bagatekereza nibyiza itakeke itatekereje ngo ibikore yego cyangwa si yanze gukora nkana bakaba babikora yacika intege bakayovertaking sibyo yego nicyo kibaho nago position yari kuza ngo wice nibyari bihari ndabaza se nicyo wizeza ndabaza kirimo nongere ntangire ibyo ni eta revoli ni ibintu byarangiye sibyo rero aba muri hafi tuvuge nkira ndege igere ibujumbura bikaba kuko nibyo niyo mwungere yamubwije ukuri ko kamujyanye ibujumbura hoteli ntaza barayemo Burundi na hano ni mucyanzu azibanye Uganda ni mucyanzu afatanye bikorwa na Kongo ni mucyanzu pe rwose sibyo namudacumura raswa na operation bise ibungu ibona nijoro gusa kumanywa ngo ntibone irituriza sibyo bafite namazina kumwe nyamara muri Vertura yatera iyo operation y'abagiye Kongo ikabura gura se Vertura bikwere ku buryo nyine ntambara ziba zicometse ahantu hamwe rero nago mbona ko mu buhanga bwe kuvuga ngo abarwanya leta bahombye imbaraga cyangwa barazungutse kurwanya leta nago mbona ko ari bo muti sibyo gukora ibikorwa bigararira abaturage bakazaguha amahirwe yo kugira yo gutorwa ibyo noza ako kwicara i Bruxelles kabute convention izagwa kwicara muri hanze ukagira buri kigari ntacyo buri kumufurisha kwerako kuno kubona convention niwe ntacyo genda umupartiza wa no violence ikintu wakizanyemo intwaro wakizanyemo gutukana wakizanyemo gutesha agaciro ibigafite ntagomba nkikuyobotsa nanyungu ntagomba gikuyobotsa kimwe nuko umutegetsi ukora nabi agomba kubibwirwa ko icyari kugikora nabi kigikoze nabi. Ndagushimiye. Urakoze cyane. Abakunzi b'umuryango TV turabashimiye reka twongereye mu bindi biganiro bikurikira. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Aziya, Europe ndetse n'ahandi? New Travel igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse na visa. Hari amahirwe yo kubona buruse kandi turi ku kigero cya 98% cyabona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House muri etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri telefone 0783 35 38.
urumva nta kiza nabonye aho gusangira n'abagusanga gasembuye kamwe kuje cyangwa kandi gacurika icyaka mu misango rero abasangwa n'abashitsi basanganize gini ya Moab vodka ya Moab Moab mirano ina jiteri imbaraga ikaba nziza cyane kukwivanze na vodka ubahe na sangria frisante bazataha bashize inyota kandi bakuvuga imyato ibihabwa ariko bari munsi y'imyaka 18 kandi si byiza ku bagore batwite ibi binyobwa byuje uburyohe n'ubuziranenge bikomoka mu bihugu by'Uburayi nyarubuga mu kwenga gasembuye tukabigezweho na New Hope ari nayo ituzanira n'izindi produits zatunyize za Moab byose murabisanga mu mujyi wa Kigali rwagati muri Tedemir imbere yo kwanda amage no mu yandi maduka hirya no hino mu Rwanda telefone ni 0787 31 74 22.